Wowe na mama muraziranye? None bigenze bite? Oya, Bikuye hehe? Ibintu ndashaka kunsubiza. Chérie. Ndekana n'ibyo bintu, ndashaka kunsubiza. Mama wanjye uramuzi, yego cyangwa hoya? Icara ngusobanurire. Reka, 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 reka. Ariko wumva Ikinyarwanda? Okay, niba nta Kinyarwanda. Tuze nyine. Do you know my mother? Tuze nyine, tuze ngusobanurire. Umva nkubwire rero, bébé. Nyine icara, icara. Ah, nako nta nugukira bébé, wongera no kumfataho. Okay, sobanura ibi bintu, sobanura se, sobanura, sobanura ukuntu ibyo bintu. Chérie, waretse nkagusobanurira. Tuze, tuze ngusobanurire, sibyo? Nyumva, nyumva. Hajya sinagutsinze inshuro ebyiri. Ntusohoke, ibyo bintu ari byo wirirwa mubizi neza. Nyine banza urebe, banza urebe, sinaba nakwigisha ukangufata. Jesus, ndanahabuze. Urabuze? Ndanimabuze. Ibyo bintu wowe urabizi neza. Nyereka nze nkwereke. Wowe ikibazo cyawe wumva vuba utinze, ubundi mu ishuri baguha kangahe? Wa mbere. Reka, mva we nabetinga n'ubuzima nimba waba N'ubuzima. warigeze kumubaho. Uzazane bulletin zawe, uzazizane, njye umva icyo ushaka cyose. Tubetinge. Tubetinge. Nuza umwanya nubona hano wabaye Nazi wa mbere. gukina ibi ngibi, kuba nazi gukina kino nicyo kigaragaza ko Rega umuntu w'umuswa aba agaragara. Oya, I'm kidding. Sonotse. Oya, ntabwo ndi kugutuka, chérie, usubize se ko nagutuka. Ndabizi ko Kuntuka. namukunda, ntabwo nagutuka, ni ukuri. Ariko umeze neza. Umeze neza. Telefone yawe ushobora uyikunda, si wowe buriya ko njye mba nayishyize hasi cyangwa nanjye njye nizana nanjye. Mbese njye urabona ntayiretse? Wayiretse. Okay, nanjye kano gashira hano. Ngaho reba, undi umwe mu gaciro hariya ugahita ugafata. Nese wari ukamaye ngo Wagenda nkwereke ko. ukuntu bigenda. Kandi nawe nkubwiye ngo gashyire hirya tuganire, ngiye kugaguhereza uhite ugashyira hirya. Nta kibazo, uzana. Tutakikina. Kandi wari umbwiye ngo nase. Chérie, ubundi bimeze bite? Umva, yari inkorera. Tuga nyine ngo uhanagure. Ndanze, ndabyanze. Wowe ushaka guprofitira mu kavuyo, nakubonye. Oya, ntabyo guprofita. Ah, nabyanze, ndihanagura. Uzi ugize ikibazo sinagufasha. Ndihanagura nyine. Ntizo waretse nkaguhanagura. Nabyanze. Ntagufasha. Nabyanze. Byanze. None se baby, bimeze bite se? Meze neza. Ibintu ni amahoro, kubona usa neza. Ibisanzwe. Wenda nzabyara akana k'inzobe, abantu bajyaga baransereza kuri igikara, naheze mbikorera, nshaka chérie w'inzobe. Uziko nangaga abahungu b'inzobe? Yesu. Ubu ngubu bakunda kugira ngo uzabyare inzobe. Abo nangaga abahungu b'inzobe, abo bundi buriya nagukunze nangaga. Maze wankunze ute? Wankunze utandeba nyine. Ariko abahungu b'inzobe subizi turi abana beza, nta mutima mubi. Ako bébé. Ubundi wenda gukunda, ariko nange Nanjye utangiye ndagukunda. kuzana bya bintu byawe ngo uzaze kunsura mu rugo, ngiki n'ibiki. Ahubwo dore ngiye ngusuye inshuro nyinshi hano. Ako bébé, njyewe Simaze gusura iwacu inshuro hari nyinshi. umutekano. Ese njye iwanjye nta mutekano uhari? Ndeba yewe ukuntu ubu ndeba, mba Ndetse ndeba ndi nkureba. gusura umunsi umwe, mba ndeba wamira bunguri. Chérie, ni wowe umbwiye gutya nkumira bunguri se kubera iki? Kandi iwanjye si iwawe. Nazo ngewe inshuro zose ngusuye hano tutaragera. Numara kuza ngaha ukanangamo inkwano bakakumva, uzantware nushaka. Oya, Uzanjyane ibyo iyo ushaka. biroroshye, ibyo biroroshye, ibyo biroroshye. Harya toilette si hano hafi na? Ni Ushaka kujya hanze? kuri toilette? Ah, ujya mu nzu, nta kibazo. Ni mu nzu. Ugenda ukate kuri kiriya cyumba cy'inyuma gutya, ugenda gutya inyuma ukahise hano, uretse uhabona hari umuryango ugaragara, nta kibazo. Ubwo nikoze iyo mpita ngaruka nabi. Sawa, ntutinde, nsanga ntabukumbuye. Cyane ikibuga. Mama araguhamagaye. Azakira. Chantal, tuza. Ariko ye aya ndabe nayo umutwe karabaye baby. Oya. Ubwo ni inzu chérie. Baby. Umeze bite? Urarwaye? Baby. Bigenze bite se? Ndashaka unsobanurire kino kintu. Wabaye iki? Ndashaka ko unsobanurira kino kintu. Bigenze bite se? Baby. Njyewe wowe na mama muraziranye. Iki ni igita. Wowe na mama muraziranye? Ibyo se ubikuye he kandi? Jesus Christ. Ndapfuye noneho. Wowe na mama muraziranye? None bigenze bite? Bikuye he? Ibintu ndashaka kunsubiza. Ndekana n'ibyo bintu ndashaka kunsubiza. Mama wanjye uramuzi? Yego cyangwa hoya? Icara ngusobanurire. Reka. Ariko wumva ikinyarwanda? Okay, niba nta kinyarwanda. Do you know my mother? Tuze nyine. Umva kubwire rero baby. Nyine icara. Nako nanagukira baby wongera no kumfataho. Okay. Sobanura ibi bintu. Sobanura se. Sobanura ukuntu ibyo bintu. Chérie waretse nkagusobanurira. Tuza musobanurire, sibyo? Nyumva. Chanel. Niriwe. Meze neza. Amakuru se? Ni meza. Ubwo amakuru yawe ni meza ko mbona utameze neza? Papa ameze neza. Ko mbona utameze neza mwana wa? Gusa nyine ndikumva umutwe uri kundya mva wanzengereje. Warwaye umutwe? Ufite n'umuriro. Ariko nyine maze kunywa ibinini mu kanya ndaza kumera neza. Okay, nyuma yo kunywa imiti ufate n'umwanya uruhuke. Ariko ntabwo umeze neza wajya hari ikintu uri kunyenga. Papa ameze neza ariko. Meze neza. Mwana wa. Oya mbwira. Nta kintu unyenga. Se papa ukuze. Katari ukunkuzi. Nta kintu njya nkwihisha. Aho gusa papa. Kazi kawe bimeze bite? Ku kazi ibintu bimeze neza nta kibazo karagenda. Okay, ntabwo duherutse no kuganira. Kubera tuzaza kuvugana nari. Oya. Ndagira mbwire none. Ndabona utameze neza. Ni icyo uri kumisha? Papa nta kintu ndi kuguhisha. Shani mbwira. Papa ni umukobwa wawe watetesheje uri kubona imbere yawe. Nta kintu ndi kuguhisha. Nanjye urabizi ntacyo nakwima ariko hari icyo uri kunyenga. Uri kumisha iki mwana wawe? Mbwira. Sibyo? Mbwira ndakumva. Kandi urabizi ko turi inshuti dukundana. Ntabwo ndi muri mood yo kuvuga kano kanya. Oya mbwira mwana wawe. Ni iki kiri guhangayikishije? Tuzafata umwanya tuganire njye nawe. Sha wambwiye. Tutanahagaze kuko nshobora no kuvuga nkisanga nanikubise hasi. Mbwira sibyo? Wowe mbwira ikibazo ufite nimugoroba ndibuze kujyana ndagusohokana. Njye namugura. Papa, uzwanye ngo ndacyafite imyaka 2. Oya urakuze ariko uri umwana wanjye. Ugiye uracyancukisha utuntu nk'utwancukishaga kera. Ariko natugwana twatwemera. Ariko mbwira byagenze bite? Uzi wowe watumye ibintu byose binambaho. Bitewe n'ukuntu wandeze ibintu byose uba wabyoroheje waranetesheje utuma n'ibibazo bije no kwihangana binanira. Shani, ni iki cyakubayeho? Papa, subize ko nigeze kukubwira ko mfite umuhungu dukundana. Yego warabimbwiye. Ntabwo nzongera kwizera abahungu. Kubera iki? Cyane nishanyuma nizera abahungu papa. Mva. Byagenze bite? Nzagumana nawe twenyine, njye nawe gusa. Byagenze bite se? N'ubundi mbona ari nawe unyikundira. Ngaho mbwira, byagenze bite? Papa, mama uramwizera? Cyane, mama wawe ndamwizera, ni umugore mwiza. Cyane? Cyane pe. Si umuntu wambyariye umwana mwiza nkawe, ntawuzwa n'iki kumwizera? Ese ubundi papa, ubona ndi uwawe? Kandi dusa. Okay, wenda ibyo ngibyo tubireke, turasa nta kundi. Uyu uri n'umwana wanjye. Papa, mama wanjye ntabwo ari umuntu mwiza. Kubera iki mama atari umuntu Oya. mwiza? Wanjye ntabwo ari umuntu mwiza, nicyo cyonyine navuga. Reka nigire kwiryamira. Oya, Reka nigire kwiryamira. Garuka umbwire. Tuzavugana. We na mama wawe mufitanye ikihe kibazo? Mva papa, mbabarira, mbabarira. Si umugore wawe uze Ni kuza umugore kumubaza wanjye. ikibazo dufitanye. Oya, ndagira ngo ukimbwire wowe. Bimeze gute wowe na mama wawe? Papa, Mbwira mwana wawe neza, mwiteze amatwi ngo mwumve icyo ushaka kumbwira. Uzi yuko mama mama uriyo ubyara, mama aryamana, oya, wenda kuryamana nta Jane, kibazo. Rekeraho, rekeraho. Ushatse kuvuga ngo mama wawe aryamana, uretse njye se hari undi mugabo agira? Papa, mama aryamana n'umuhungu nakundanaga nawe. Umuhungu wakundanaga nawe aryamana mama wawe? Umuhungu twakundanaga aryamana na mama, ni ukuri kw'Imana, njye narabye. Ibyo bintu urabizi neza? Navuze ko bitazongera no kumbabaza. Shani, ibyo bintu urabizi? None ikintu kibabaje, nkaho bitanahagije, iyo basoje gukora ibyo bakora urasanga bifata n'amavidewo, bifata amafoto, bakifotora, nta n'ikintu bibabwiye. Asuna inyoko ari? Ntukajye umbwira ibyo uriya mugore, njye nta nubwo akiri mama wanjye, sinzi Mama niba wawe nari muhamagara ngo mama. Shani, igihe ugiye kuruhuka ndaje ndebe mama wawe tuvugane. Hano yanjye mama Shani arambona. We madamu, madamu. Karame. Karame, karame iki? Haguruka sijya. Ariko se wabaye iki noneho? Ubundi byakugendekeye gute? None se nakoze iki? Wakoze iki? Kunca inyuma ubikora kubera iki? Niyo mpamvu ibigutera wamburanye iki hano? Gusa mugabo, wowe nicariye hano ubu usanze ndimo guca inyuma, cyangwa ahubwo hari uwakunteranyijeho nkaba ntabizi? Wakuranyijeho? Ega nta n'isoni. Iyo wowe wirwa mu tuntu tw'udusore umva nta soni ufite? Njyewe mu dusore ryari se? Mu dusore ryari? Mbonanye n'umusore kuva inshuro zingahe? Ariko madamu, ubwa mbere byarabaye umbwira ko ibyo bintu bitari byo. Ibiki? Sibyo? Igihe nagusanga kuri telefone umbwira ko atari byo, wari ubihereye ku ma TikTok, siko wambwiye? Ese sibyo? Ariko reka nkubwire, enough is enough, ndarambiwe, umvire Ariko burundu. se Urumva? Se wa mugabo, Ndarambiwe. uraryamye urarota, urota ndi kuguca inyuma? Oya, ntabwo ndose, ibyo bintu niko bimeze. Rwose inzozi mbi rwose. Oya, niko Usubire bimeze. kuryama wongere urote, ariko ntabwo Kubera ko zibaho. papa atazi kuvuga rero, buri munsi uzajya uhora umwurira. Wabyaye umukobwa umeze nkawe rero, ndashaka kumenyesha ko ubwo bushinzwe kuzana kuri papa wabunkizemo mama. Wese uteye uturuka he? Nkubaze, kuko uko ungana uko nguko wifata uryamana n'umuntu nkundana nawe, umuntu tungana, umuntu ubyaye mama. Umwana w'umusore, Ariko umuntu w'umukecuru nkawe koko? Cyakora mama wara Ariko nta nubwo ureba n'uko ungana ko Mama ushaje. warambabaje, narumiwe. Ariko mwasaze mwese ahari bandogeye. Ariko noneho ikintu kino kiteye n'isesemi, umara kuryamana n'umuntu mukanifotoza, mugafata n'amaselfie muri mu buriri. Aho mama, ujya ureba ukuntu ungana, urashaje. Reba umukobwa ufite ukuntu angana, ureze uke Mana yanjye. Ese Ariko se mukecuru, ubundi wamburanye iki ku buryo ki ujya mu tuntu tw'udusore? Aho papa, urabizi? Yego mwana we. Hari ikintu nshaka kubwira. Mama ave muri runo rugo. Aragenda, ariko mama Shani, mva nkubwire, uburaya bwawe ntabwo nabwihanganira. Iki- Kuba ubaye indaya ushaje ntabwo bishoboka, urarusohokamo runo rugo. Arahava cyangwa Uduhe amahoro, ngera umwana twigumane, tugume mu rugo rwacu. Nimba yo kubaka byarakunaniye, ugende usange utwo dusore. Cyakora cyo mama uri umwanda Sibyo? koko. Ugende uve uvanga, ugende, nta kintu, kuko numva nta kindi. Nsohokera mu rugo ugende. Ikindi cya Usange kabiri, utwo dusore. unyibagirwe, ntabwo ugeze umbyara. Urumva? Unyibagirwe, unyibagirwe, ntabwo ugeze umbyara.